Yewe, mba ko wagira ngo ki business yanjye rero igomba kwaguka. Ntabwo byari byaza kuko bizaza. Yewe, ngomba gushaka amafaranga ngira amahanga kandi ngomba nyabone vuba vuba. Iyo niyemeje ndagikora. Aho hose hagomba kuzamo inzoga byangwa nkongera n'inuza n'iyi nzu ikaba nini. Ahubwo reka mfate agacupa kamwe mbe ninywera, mbitekerezeho neza ahantu ngiye gukura amafaranga ubu ngubu, mbatekerezeho neza. Ariko ndahabona aya mafaranga buriya nayabonye. Yewe, narakoze kandi ngomba gukora business ikajya mbere kweri. Ah, uzi ko nibutse, kampamagare sister, amuhamagare kabisa. Ndabizi ndamukuraho amafaranga, ndamukuraho amafaranga sister tu. Sister n'umukanira ndamenya ko utari mwene data. Kibagita gukora ikosa. Eh, sister, wiriwe? No, yes, bro. Ah, amakuru se? Amakuru ni meza. Eba, ntabwo nari ngukumbuye, ntabwo duherukanye kabisa. Wowe si ukubarizwa. Ntabwo nakubwiye ariko. Oya, nta makuru yawe mperuka narakubwiye. Hari business nafunguye ahantu hano hafi aha ngaha muri karitsiye, sinzi niba waba utarabimenye. Okay. Eh, Ntabyo nanjye nta makuru mfite, ntabwo nakuheruka. Ni hano hafi y'iwanyu pe, ni hano hafi y'iwanyu. Utambwiye se kandi muri hafi yanjye. Ahubwo siri mu rugo. Eba, ngo reka nze murebe niba byiza turanagaruka nayo business yanjye kuko imaze kwaguka byatari. Sa reka nze murebe, reka ntabwo ari kure yawe, ndaje murebe. Kundeba bro, iminsi yose amaze adahari ngo aje kundeba. Uriya mwana nawe sinzi ntacyo, reka numve icyo ambwira, wasanga ibintu bitameze neza. Ariko se uriya nawe kumwizera ntabwo biba byoroshye. Eba, sister arimo kumbunye no kumureba rwose. Sister arimo kumbunye mbabaza tuzi. Ntabwo uhinduka. Oya bro, sister mbabarira. Nari kugusura, Nari nzi ko wahindutse, ndabona ibintu. Nta kibazo rwose sister. Nta kibazo, nta kibazo. Umeze neza se? Ameze neza, nta kibazo. Wese amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ngayicara. Murakoze cyane sister wanjye. Warimo ariko nta kibazo nashimye. Meze neza, nta kibazo. Bose Wese amahoro. amakuru yawe meza? Eh, Amakuru yawe? Amakuru ni meza, nta kibazo. Uvuye se uko mbona? Mvuye ku kazi nari kugusuhuza, hari serivisi nshaka kugusaba. Eh, sinzi. Wari uri mu kazi n'inzoga? Nari ndi mu kazi kuri business. Eh, Eh, ariko urabizi ko kuva kera njye nikundira inzoga sister. Ndabizi, ntabwo ugiye. Nkunda inzoga, Ntabwo nkunda ugira inzoga, inzoga, ariko inzoga ntimbuza gukora imishinga, izambuza gutera imbere, mbese buri kimwe cyose nzagikora kandi nzagikora no ku rwego rw'ubucuruzi sister. Ku bwanjye Be bro. serious. None se ni amahoro, wagezwaga n'amahoro? Ariko se hagati y'abantu kuri iyi Rwanda? Shabibana ameze neza, nta kibazo. Ari heza? Yarara aho hirya ari gukina n'abandi bana. Yaho ndi kubona Iva. Tumeze neza? Tumeze neza Iva? Ngwino unsuhuze ariko. Siko ndi uncle wawe ariko. Amakuru Iva. Sister ariko bitari byo byari gusaba. Nta kibazo, mbwira. Ndagira ngo business mfite n'ubundi bijyanye n'iyi business mfite n'ubundi bijyanye n'izi n'inzoga. Ni akadepo nafunguye hariya hirya karimo inzoga z'amoko yose, ariko muri make mfite abakiriya benshi, mfite abakiriya benshi ku buryo kubahaza inzoga bashobora no kuza umunsi bakazimara batanahazi. Kandi ikintu bita umukiriya agomba kubona icyo ashaka cyose. Hagati aho ngaho rero sister, ndabizi papa Ivan sinakwije amafaranga, ndagira ngo ngurize 500,000 byibura kugira ngo nongereho. None se naguciye mu ijambo, umaze igihe kingana iki ukorera business yawe? Donc ni amezi 2 arashira, ariko urebye aho imaze kugera byonyine akomeye. Ariko ikibazo mfite ni kimwe gusa, igishoro. Watangije igishoro cyangwa se? 100,000. Niyo watangije? Yes. None ushaka ngo? Ngurize 5 zonyine. Bro, nta mafaranga mfite. Nta Sister, mafaranga nari mfite mbizi muri iyi minsi kandi ndabizi ko rwose. uyafite buriya. Bro, amafaranga mfite rero, so simvuze ko nayafite, ariko. Urebye nanjye bayampaye gukemura utubazo ufite mu rugo. Urabyumva, iyo umugabo aba yagiye mu kazi ntabwo biba byoroshye, amaze igihe yaragiye hanze. So bro, noneho kuguha amafaranga wowe yo gushora muri business y'inzoga. Yes, cyane rwose. We bro wanjye nzi, bro, nta mafaranga mfite, ntabwo nayabona, sorry. No sister, reka mbanze mbwire ikintu kimwe utari kwiyumvisha. Njyewe mfite abakiriya, sibyo? Muri abo bakiriya njyewe ngomba gucuruza byibura. Oya, njyewe ni ukwihimba mu byanjye, kuko mba naratekereje n'igitekerezo kizima cyo kuba nashora iyo business kandi ku mafaranga make ngatinyuka. Ariko njyewe banza unyumve neza sister, sibyo? Ikintu nenda gukora, ncuruza buri munsi, ngomba kuba naguriza amafaranga yawe vuba. Bitekerezo niba ni kuri telefone yohereza cyangwa ubeze. Bro, nta mafaranga mfite, ntabwo nayabona. Si turamakanira. Ntabwo nayabona, bro. Si turamakanira. Ntabwo nayabona, si uko nyakwimye, bro. Wowe unywa inzoga guhera ku wa mbere, ku wa kabiri, buri munsi mu nzoga. Bro, mfate amafaranga nyaguhereza uyajyane mu nzoga sha. No, ni mu nzoga z'abakiriya sister, ntabwo ari zanjye. Si turamakanira. Bro, sorry. Ah, nari mbizi sister, nta kintu uzanamarira, vraiment nta kintu Nuko ubuze? uzamarira sister, nta kintu uzamarira. Sinzi ikintu uzamarira njyewe mu buzima, nawe ikintu uzamarira gusa ni ukunyura agahinda ka buri munsi. Kuko mwimye amafaranga Kunyimye yo kujya amafaranga ngiye gushaka kwangiza. business, ngiye kunguka, ntabwo ngiye kuyangiza. Sha, Sister, bro, mbabarira. sorry. Nyumva neza. So sorry kabisa. Sister, uzatuma Okay, nishora mu nta mugozi. kibazo basi. Sister, uzatuma nishora mu mugozi. Mu mugozi kubera ko wimye amafaranga, kubera ko umubwiye ko nta mafaranga mfite. Sister, noneho niba utanabizi neza, Se bro, kuki udashobora zose kunyumva basi? zose uzanayifite, ngiye no kuzima ntabwo nzaba umusazi ku muhanda nzicwe n'inzoga. Niba ari byo wifuza ko nazatera imbere, birabaye. Sawa sawa. Bro, sawa, ntacyo, niba ari uko wabishatse. Sawa, hoya, sawa sawa. Ntacyo, reka murenze irembo. Oya, ntushaka ko nabyibare sister, kuko njye urambabaje cyane, urambabaje. Nanjye mu gihe gito nanjye kubona amafaranga menshi. Ihangane, ihangane, mugeze ku irembo tuzaba tubiganiraho. Oya, Gusa ntabwo kuri ubu nta bishoboka, ntabwo mafaranga bishoboka. mfite.